uwo mubiri wawe ni ubuturo bw'Imana. Amen. Ibihembo kuzabibona, hari sacrifice, hari igitambo. Amen. Ihambire uvuga uti hariho namenye, hariho ntakwiye kubabaza. Amen. Ikindi uri umugeni wa Kristo, nta ufite umwenda mushya. Hari abazagenda aho hantu Imana yaduteguriye, hari icyo Imana izareba, hari ikirangantego Umwuka w'Imana yadushizeho. Amen. Yagushizeho. Ese urayifite icyo kirangantego? Ese ufite icyo cyangombwa? Ese ufite iyo ID? Kugira ngo ibyo byiza tuzabigeraho. Ariko nibyo utigeze wumva, nibyo utigeze ubona, bitwicisha amatsiko kugira ngo dutindane n'Imana. Birarenze, ntago twapfa kubimenya twambaye uyu mubiri, ariko twitegure. Iyaba bose bari baruzi ijuru ryabaye hafi. Iyaba bose bari baruzi ijuru ryabaye hafi. Iyaba bose bari baruzi ijuru ryabaye hafi. Reka nkubwire nshuti yanjye, urwo rukundo rw'Imana yagukunze, nk'uko Imana yakunze abantu bose bo mu isi, yohereje umwana wa Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya, Imana yacu ihabwe icyubahiro. Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cya Alpha Foundation Ministry. Uyu ni umunsi Imana yaremye kugira ngo tuyishimemo. Ku cyumweru tariki 13 z'ukwezi kwa 9 turashima Imana yabanye natwe kuva umwaka watangira. Turashima Imana yadushoboje kugira ngo dutangire n'iki kiganiro. Ngira ngo murabona ko noneho dufite n'abashyitsi uyu munsi biyongereye. Ngiye n'umuryango wanjye wose, kuko Joshua yavuze ngo ngiye n'umuryango wanjye tuzakorera Imana. Natwe rero twabyiyemeje ko ngiye n'umuryango wanjye tuzakorera Imana. Imana yacu rero habwe icyubahiro. Reka ntarinze gutinda manze nsabe madamu wanjye Pastor Viviane abanza asenge kugira ngo aturagize Imana ibyo tugiye gukora hano byose. Kadusenge. Mwami, turi imbere yawe tuciye bugufi, tugushimira umwanya mwiza uduhaye wo gusangira ijambo ryawe. Tukweretse Mwami ibyo tuvugira hano ntaba ari twe, tuba ibikoresho, tuba amarobine wowe amazi atemba mu bantu bawe mu bihe bisa nk'ibi. Mana ukore, uhindure, utwuzuze abari wovugira n'ubwoko bwawe, ndetse n'abazumvira ijambo bazahemburwe, bazabohoke, bazafashwe, bazagezwe kure, bazavanwe mu rwego rumwe bajyanwa mu rundi. Urakoze kubana natwe Mwuka w'Imana, ganze utegeke kandi Mwami uhindure benshi mu izina ryawe. Ukoreshe n'umukozi wawe n'ibi bihe ntaba ari twebwe ariko aba ari wowe. Ni mu izina ryawe dusenze, amen. Amen, amen. Irango abo tumaranye iminsi dutangiye ukiri ikiganiro cya gatatu, turashima Imana ko ariyo kwizerwa yadushoboje tukaba tushoboye gutera yindi ntambwe, ntabwo ari ku bwacu kandi icyubahiro cyose kigarukiye. Ni Alpha Foundation Ministry nkuko nababwiye, ni ministeri yivuga butumwa, ariko ni ministeri isobanurira abantu ijambo ry'Imana, ivuga ubutumwa bwiza nkuko twese tubihamagariwe, ariko kugira ngo ifashe umuntu gusobanukirwa uwo ari we n'inshingano zafite hano ku isi, yamara kuzisobanukirwa hanyuma noneho akoherezwa akajya aho Imana yamuhamagariye, ku musozi we aho agomba gukorera, aho imigisha ye izamusanga. Niyo inshingano zese navuga, niryo yerekwa rya Alpha Foundation Ministries. Nk'abatangiye abushize nabivuzeho ko ni vision twabonye hashize imyaka irenga 10, ariko twari twatangiye tutanga ubutumwa busanzwe butoya bw'umugati wa buri munsi duhora tuha abantu benshi cyane bakabusangiza n'abandi, ariko twumvise yuko hari n'intambwe tugomba kuba twatera, ndetse byifuzwe n'abandi benshi kugira ngo noneho dushyireho na YouTube channel aho umuntu azajya asanga ubwo butumwa noneho bw'icyumweru cyose twabushyize hamwe kugira ngo bukomeze gufasha abandi, ndetse n'ababonye bashobore kubusangiza n'abandi, hanyuma noneho icyubahiro cyose kigarukira Uwiteka. Muri Alpha Foundation Ministry rero haba hari inyigisho mu buryo bunyuranye, ko turebye ibyiciro byose. Hari inyigisho zituma abantu bamenya Imana, bakava mu byaha, bagasobanukirwa ko Yesu yabacunguye akaba ari we mwami n'umucunguzi wabo. Iyo ni imwe ari isabwa
buri muntu wese. Ariko hari n'inyigisho zirebana n'imiryango. Umuryango niryo torero rya mbere. Nk'uko ubona hano turi umuryango. Itorero rigomba guhera he? Mu muryango. Imiryango myinshi cyane ngo ifite ikibazo, abashakanye. Ni igihe rero gikwiriye kugira ngo dukomezanye mu miryango yacu, twubake ko ku butare arwo Yesu Kristo. Hakaba n'inyigisho ziba zijyanye n'urubyiruko, kuko urubyiruko nirwo ruzaza ejo. Uyu munsi ntabwo duhari, ariko Imana ihabwa icyubahiro, nk'uko niyo mpamvu ubona tuba twatangiye gutoza nk'uyu mwana wacu kugira ngo akurire mu nzira z'Imana, kuko mu myaka 5 uzaba wakora ibiganiro nk'ibi ngibi. Hanyuma hari nanone na Alpha Hour tuteganya kugira ngo izajye ikorwa, ariko noneho ari yerekeranye no gukora business. Yesu mbere ko asubira mu ijuru avuze ngo nsubiye mu ijuru, ariko musigare mukora imirimo ya data. Iyo mirimo ya data ni ukuvuga ubutumwa, ariko ubwo butumwa buba bukeneye kugira ngo habeho bifatika bituma ubutumwa bushobora kuba bwagenda. Kugira ngo ubutumwa bukwire ku isi yose nuko hakeneye n'ubushobozi. Abantu rero bakeneye kumenya ukuntu bashobora gukorera Imana mu mirimo yabo, bagahabwa umugisha kugira ngo bubake ubwami bw'Imana. Ni icyo ngicyo, ibyo izo ngingo zose uko ari enye bireba buri muntu wese kugira ngo akizwe, akomere, ahinduke ku umwana w'Imana. Ikindi cya kabiri, mu miryango, kugira ngo imiryango ikomere. Icya gatatu, urubyiruko. Hanyuma ya kane niyo kugira muri business, mbese business ariko ihesha Imana icyubahiro. Iyo ngiyo niyo Alpha Foundation Ministries. Hari uburyo rero bizakorwa, Imana izagenda idushoboza, namwe abazadushyigikira mwese kugira ngo dushobore kugera kuri izo nshingano, kuko numva yuko tutabyisoboza twenyine, ariko hamwe n'Imana nzi ko byose bizashoboka. Uyu munsi rero twaje nanone tubaganiriza ku ijambo ry'Imana. Noneho ndagira ngo mbanzeme akanya uyu mwana wacu ukiri urubyiruko nyine, kugira ngo agire ijambo rito yababwira yateganije kuri mwebwe mudukurikiye. Murakoze. Reka muhe umwanya Ian. Niriwe neza, nitwa Ganza Ian, nkaba mbafitiye ijambo muri Zaburi igice cya mbere, umurongo wa mbere kugeza ku wa 3. Kandi nkaba mbakiriye neza muri iki kiganiro cya Alpha Foundation Ministry. Reka mbasomere. Haravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, nahagarare mu nzira y'abanyabyaha, nicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira, kuko amanywa na nijoro. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo. Okay. Ibibabi byacyo nibyuma, icyo azakora cyose kizamubera icyiza. Amen. Ibi bishatse kuvuga ngo tuzajya tureba hirya no hino inshuti tugendana nazo, ko ntituba tuzi imigambi yazo, nimba ari nziza cyangwa nimba ari mibi, kubera ko mushaka kuba ufite ingeso nziza. Ndi kuvuga ku bajene cyangwa ku rubyiruko, cyangwa ku rubyiruko rushaka kungana nanjye cyangwa runduta cyangwa nduta. Tujye tureba inshuti tugendana nazo, situbizere cyane, ahubwo nko mu Bakorino igice cya 15 umurongo wa 33 haravuga ngo wahansomeye. Bakorino igice cya mbere, Bakorino wa mbere igice cya 15 umurongo wa 33 avuga ngo ntimuyobe kwifatanya n'ababi konona ingeso nziza. Aravuga ngo nitugendana n'inshuti zifite ingeso zitari nziza, tuzatsindwa mu mashuri, tuzagira ingeso zitari nziza, kandi ntabwo tuzashimwa n'Imana n'ababyeyi ndetse n'abantu. Ikindi gisha kuvuga ikindi tujye tureba ibyo tureba mu mateleviziyo, mu matelefone n'izindi mbuga nkoranyambaga, mbabarire, kubera ko muri iki gihe cya COVID-19
ntabwo tujya ku ishuri, ntabwo duhura n'izindi nshuti, rero buri mwana wese aba azi ko agomba gukoresha telefone na televiziyo kubera ko nibyo Satani akoreramo kugira ngo tureke gukurikira inzira z'Imana. Murakoze. Wenda mama yana aricyo akongeraho kuri ibyo Imana yari amaze kuvuga. Mu gifaransa cyangwa tukabishira no mu kinyarwanda bavuga ngo unyereke inshuti yawe ndakubwira uri we. Nko muri ibi bihe itorero zafunze, abantu bari mwo gutekereza ibintu byinshi byarahindutse, ni igihe cyo gutindana n'Imana kuruta kwishora mu bantu babi, kwishora mu bintu bibi, kwiyandagaza, kumva ko ufite irungu, ahubwo ugatindana n'Imana, kwirinda inzira mbi, kwirinda ibintu najyamo bikankuraho amavuta. Ni igihe cyo gukipinga ayo mavuta, ni igihe cyo gutindana n'Imana, ni igihe cyo uko tutindana n'Imana niko ituyobora mu nzira zayo. Hanyuma twanasohoka hanze tukaba urumuri, tukaba umucyo, tukaba mu byiza, tugasa nayo. Ariko nitugendera mu nzira mbi, nitucarana n'abakobanyi, nabyo byanga bikunda tuzasa nabo. Ariko uko dutindana n'Imana niko dusa nayo, niko nibi bihe turimo bitatu affect. Imana mu mugisha yani n'urubyiruko, ariko n'abantu bose. Ni ibihe Imana yatuvanye mu kivungo, ni ibihe Imana yatuvanye mu bintu by'abantu bose, mu byumba, mu misozi. N'abakozi b'Imana nibeza, ariko ni mu gihe cyo kwihahira, cyo kwigumana, cyo kwicanira igicaniro, kugira ngo ibyo byiza iyo vide iza, kugira ngo twicaranye n'abakobanyi cyangwa mu nzira mbi, iza iyo tutujujwe n'Imana mu gihe cyacu. Ariko nituba twenyine, nitwihereye, nitugira igicaniro muri twebwe, nitwirinda, nitutindana na Kristo mu ijambo ryayo, nituba mu gakiza neza, nitutindana n'Imana mu bwiza bwayo, nitwiyeza mu kwirinda, bizatuma tutagendera mu nzira mbi. Iyo nyotiza, iyo ubumana butatwuzuyemo, Imana ibaho umugisha. Amen. Ngo kandi nakongeraho gato, ni hariya yavuze ngo amera nka cya giti giteye hafi y'amazi y'umugezi. Igiti giteye hafi y'amazi y'umugezi nyine gihora gitoshye, kikera imbuto mu gihe gikwiriye. Amen. Ngo ariko nanone ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Niba ari yiga azamenya ubwenge, niba ari ukora business azahabwa umugisha. So icyo azakora cyose, numva ngo tugomba kureba uburyo koko yani yabivuze, abo twicarana nabo, abo tugenana nabo, inshuti mbese zacu nizitujyana ku Mana cyangwa nizidukura ku Mana. So yani Imana iguha umugisha kubera ijambo wazanye wadutangirije ahangaha. Numva koko ari ryo musingi ibyo tugiye no kuganira n'ubu ngubu, ko Alpha Foundation uvuga ngo Alpha is fondation. Fondation ni ijambo. Ijambo rero niba turigibwira koko ngo amanywa nijoro, nkuko yavuze ahangaha, ngo uzaba niba ari ryo wibwira, uzahirwa muri byose. Imana iguha umugisha yani. Amen. Imana ishimwe, habwe icyubahiro. Reka dukomeze noneho dusubiramo ndetse twibukiranya amagambo twagiye tuganira muri iki cyumweru. Twagiye tuganira ku magambo atusobanurira mbese kuko abana b'Imana turitwara gute, kuko turi mu bihe bikomeye cyane. Ese muri bihe bikomeye turitwara gute? Turayoborwa n'iki? Urumva ko ijambo yani yazanyemo nawe riravuga ko se turimo kwicarana nande muri iki gihe, turimo kugenderana mu zihe nzira. Imana yacu dusohoze, nicyo turimo kugenda tuvugaho. Twatangiye tuvuga mu Migani 4:24 kugeza kuri 27. Reka nsabe Pastor Viviane aba ari uhatangira, noneho ndaza gukomeza inyuma nkomereza ku yandi handi twagiye twiga, ariko reka bari utangira bahaye ijambo. Imana ishimwe, dushimiye ko kuganira n'abavandimwe muri ibi bihe bitoroshe kandi tukomezanya. Imana ishimwe ku ikoranabuhanga idufasha guhana ibitekerezo, gufashanya nk'abakozi b'Imana muri ibi bihe. Rero ijambo ry'Imana Imigani 4:23 kugeza 27 aravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa. Amen. Ngo kuko ariho iby'ubugingo bikomokaho. Amen. Ngo ikureho umunwa uvuga iby'ubugome. Haleluya. Ngo kandi ururimi ruvuga iby'ubugoryi urushire kure yawe. Ngo 25 avuga ngo boneza amaso imbere yawe
ugumye uhatumbire. Amen. Ngo tunganya inzira y'ibirenge byawe kandi imigendere yawe yose ikomezwe. Ngo ntuhindukirire iburyo cyangwa ibumoso, ngo ukure ikirenge cyawe mu bibi. Imana ishimwe. Iri jambo rero ngo rinda bivuga ngo ni uruhare rwawe. Twakiriye Kristo, twaciye mu bihe bikomeye. Muri ibi bihuraganira n'abana, hari amashuri yafunzwe, hari abana barimo kurongorwa bakiri bato bakajya mu bantu bakuze cyangwa kubera imibereho cyangwa amafaranga. Ariko muri iki gitondo ndakubwira ngo ijambo ry'Imana rirakwibutsa ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose urinda. Hari abarinda ubutunzi, hari abarinda ibyo bakoreye, hari abarinda ubwiza bwabo, hari abarinda ibyabo bigiye gutaba. Ariko muri ibi bihe bitoroshe, muri ibi bihe ma business yahagaze, uraganira n'abantu ugasanga bari mu ma depression, umuntu mukavugana gawe ati se bizarangira ryari? Ndashaka nkubwire inshuti yanjye, rinda umutima wawe. Ese kubura ibintu byose nayo ama business wakoraga cyangwa abana bakirukanwa ku ishuri cyangwa mu buryo bwa finance abantu barimo barajya ku kazi cyangwa mu ma business n'ingendo zitaraba n'ama business ibintu byose byahagaze. Imana irashaka ngo umutima wawe bari wugaburira kugira ngo mu bihe bisa nk'ibi izakurinde. Kandi ijambo ry'Imana ngo abantu b'Imana bazarira naho abandi baburiye mu bihe nk'ibi, mu bihe by'ubutayu, mu bihe bitagaragara. Rinda umutima wawe. Dawidi yajyaga avuga ngo mwabindi mwo byose muhimbaza Imana. Ni igihe cyo gutegeka amarangamutima yacu, twubaha Imana, tuve mu kwitotomba, tuve mu kwiheba, tuve mu gushakisha, tuve mu kumva ko twaburaniwe. Ariko rinda umutima wawe. Tuzawurindira mu masengesho, tuzawurindira mu ijambo, tuzawurindira mu kwikomeza. Amen. Aho insengero zarafuze, turi mu bihe bya corona, tubifite impfu nyinshi. Nkatwe twicaye hano dufite nk'ibiriyo nka 5-6 mu bavandimwe bacu mu bashumba. Ibi byose bitwigishe ko nta bihe dufite umushumba wacu watuvuyemo ntiyigeze anarwara. Bitwereke se duhagaze abakozi b'Imana batavugana, abakozi b'Imana bari mu bintu byo kwireba. Turinda umutima wawe. Iyi mishinga imirimo y'Imana sibyo Imana izakubaza. Rinda umutima wawe uri aho uri mu giturage, aho uri mu murima, aho uri mu mirimo yawe. Amen. Kwishora kuwo mu bosi wawe cyangwa kwigurisha ntabwo ari byo bizagutunga. Irinde wa mukobwa, irinde wa musore, irinde wa mupapa, irinde wa mama, rinda urugo rwawe, rinda ubuzima bwawe. Ingo zirimo ziratanya, rinda umutima wawe, ufata icyo ufite. Dukorera Imana nk'abazapfe. Ese Yesu aje ubu yasanga tuvuga corona, tuvuga ubushomeri, tuvuga guhomba, umuntu wese uramubwira ikintu ati ibi bihe rwose duhindura imvugo. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana ngo nitubayeho nibyo tureba, ngo ariko tubayeho mu kwizera. Twizere Imana yacu, twizerera abana biga online nubwo byaba bigoye. Ibyo ufite bitoya Imana izabitura. Ariko rinda umutima wawe, rinda kwinubira Imana. Mose yajyaga yitotomba. Amen. Hari amasezerano menshi atabonye muri Isirayeli kandi yarahavunikiye. Ese niki Aburahamu Imana yamwemereye byinshi ariko yari afite Sara we. Imana imusura, Sara yari mu ihema ariko Aburahamu yari ku irembo. Rinda umutima wawe. Ajya gutanga Isaka ntiyabwiye Sara, yari ku giti cye. Uri muri urwo rugo, uri mu buzima, uri muri entreprise. Rinda ibyikurimwo, rinda ibyo wahawe. Ijambo ry'Imana ngo shika sana urico naco. Fata cyane icyo wahawe, icyo wigishijwe. Wenda hari igihe abakozi b'Imana mutari kumwe mutabona cyangwa online, ariko icyo wibibyemwo ni irihe jambo rikurimwa muri ibi bihe, ni irihe jambo urimo uravugana n'Imana. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuruta ibindi byose isi ishire mbere, ngo kuko ariho by'ubugingo bikomokaho. Amen. Ibintu byose tuzabisiga umubiri ujya ahantu, ariko umuka wacu ni umutima, nibwo buzima, nibwo busabana n'Imana, niho Imana itura. Turinde tuve mu cyaha kandi ukiranuka, ngo ukureho umunwa uvuga iby'ubugome. Reka kuvuga bene so nabi, reka gukora umurimo w'Imana n'ishaka wigaragaza cyangwa wimenyekanisha, reka kuvuga iby'ubugome. Ishimira umuntu niba afite ibyiza, usengera abahanuzi, abakozi b'Imana. Tureke kurwanira gusa amafaranga, imibereho, ibya 10 ni byiza rwose, abantu ntibanitange, ariko reka kuvuga iby'ubugome, reka gushinja abantu b'Imana. Kandi ururimi rwawe ruvuga iby'ubugoryi urushire kure muri kamere y'abantu. Tuvuga ibyiza mu bantu b'Imana, tuvuga ibyururutse umutima, turuhura abantu b'Imana, tubakunde, tubiteho, tubasengere. Ubumwe bwa kivandimwe mu itorero rya Kristo, simvuze itorero runaka, itorero riri mu isi. Abantu mwiyunge, abo mwapfuye ubusa, niduha umumaro ibintu bidafite umumaro. Ngo dushire ururimi ruvuga iby'uburgodi rushire kure. Abo wabeshyeye wihane, abo ushinja abantu b'Imana uvuga amagambo mabutukane wihane.
kuko ibyo wakorera Imana byose nta rukundo ntacyo bivuze. Amen. Ngo tushire kure urukundo, ururimi ruvuga iby'urugoyi. Sorry. Twahawe ururimi rwo kubaka. Amen. Ijambo ry'Imana yavuga mbere yo kuvuga ngo ururimi rwawe ngo uruzengurutse inshuro 7, dutekereze mu byo tuvuga, ngo urushire kure yawe, ngo boneze amaso yawe imbere yawe, ugumye uhatumbire. Amen. Turebe imbere, tureke gusubira inyuma. Abacitse intege abantu b'Imana, mugarukira Imana. Abinginzi singeri wawe aho uri hose igicaniro kikuriho. Ushaka kuba utwara n'agataro, komeza wiyeze. Duheke Imana, duheke isanduku y'Imana. Ubu umunyamasengesho mu byawe mu muryango wawe, uhagarare mu cyuho, uhagarare mu muryango wawe. Amen. Ngo tunganya inzira y'ibirenge byawe kandi imigendere yawe yose ikomezwe. Ese ibirenge byawe bitwara ubutumwa bwiza? Ese bijya mu tubare cyangwa mu gushakisha aho cyangwa mu bushurashuzi? Ibirenge byawe bitwara ibyiza, aho usuye, aho ugiye, haba umugisha, utwara ibyiza. Amen. Ngo kandi imigendere yawe yose ikomezwe. Ese imigendere yawe ikomezwe n'Imana, ibyo ukora, ibyo utekereza, ibyo ubyuka utekereza iki, ubyuka upanga iki, urajya he? Ngo nuhindukirire iburyo cyangwa ibumoso, ukuri ikirenge cyawe mu bibi. Amen. Ijambo ry'Imana ni ryiza kuko byose ubifitemo uruhare. Kuraho, hitamo kutagira ururimi rw'ibigoryi. Bivuga ngo Yesu yaje mu buzima bwacu, ariko ni uburenganzira bwacu, ni principe yo kuvuga ngo sindi burakare, sindi buvuge nabi, sindi butekereze nabi. Imana yaduhaye izo mbaraga, umwuka w'Imana aradushoboza, ariko hari uruhare rwawe. Irinde, ikureho. Bivuga ngo hari kwiyambura, hari kwiyemeza, hari principe, hari ibyemezo, hari discipline. Ndabyuka kare, ndakora gutya nk'umumama, tuve mu bunebwe, tuve mu bitotsi. Hari ibyemezo. Ese abaho umugisha, umwuka w'Imana abashoboza. Ijambo ry'Imana ngo ushobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ni uzagushoboza gusenga muri ibihe, ni uzagushoboza gukunda umuryango wawe, abana bawe, umutware wawe, ni uzagushoboza kuganduka. Hagarika iyo divorce, hagarika separation, hagarika kurira, hagarika kuganya. Mukomere. Hagarika kujya muri urwo rugo rutari urwawe mwana w'umukobwa, hagarika kurya iby'abandi, hagarika irari, hagarika kwirwanira ubusambo, ubuhehesi, kwiba, kwambura, amadeni, hagarika guhangayika. Rinda ibyo wahawe, rinda umutima wawe, rinda ibirenge byawe, rinda amaboko yawe, rinda amaso yawe yabuze. Amen. Hanyuma ubwire ibikuri muti muhimbaze Imana, mushimishe Imana, mukore ubushake bwawe. Ikindi tuve mu bivungu. Dushobora kuba amatorero yarafuze ariko umutima wawe tindane n'Imana. Imana ibaho umugisha, turabakunda kandi mukomeze mwegere imiryango yanyu, muterane n'imiryango, muyisengere, mube hafi y'abafite ibyago muri ibi bihe, abaguye, nitubakira imanza n'abakitse intege, mugarukire Imana. Imana irabakunda. Imana ibaho umugisha, turabakunda. Abarwayi hirya no hino Imana ibagirire neza, abo tuzi no mu nshuti zacu no hanze. Imana ibaho umugisha, turabakunda kandi turabasengera. God bless you. Imana ibaho umugisha, murakoze. Arakoze cyane Pastor Viviane ku ijambo atugejejeho. Byari mu Migani 4:23-27. Jewe icyo nkuyemo gikomeye cyane nuko numvise ko nubwo bavugaga ururimi, umunwa, amaso, umubiri, bavugaga ibice by'umubiri, ariko byose burya bikoreshwa n'umutima. Ko ngo ikiri mu mutima nicyo gisesekara inyuma. Umuntu uko no umwuka, hanyuma akagira ubugingo, ubwo bugingo bukaba mu mubiri. Amaso niyo turebesha, ari ubuye ngo uyarebesha ikintu utangire kukibaza, utangire naho ucumura, nuko mu bugingo bwawe watangiye kwifuza. Ari ugira ngo wifuze ibibi, nuko mu mutima wawe naho hatari ubuzima. Ariko ni warinze umutima wawe, ukaba ufite ubuzima mu mutima wawe, ubuzima n'ahandi buva muri Kristo. Icyo gihe ubugingo bwawe uzagira ibitekerezo byiza. Hanyuma ibyo bitekerezo byiza bizatuma ureba icyo ugomba kureba gihesha Imana icyubahiro. Ibirenge byawe ntibizajya ahadahesha Imana icyubahiro niba umutima wawe womatanye n'Imana. So nurinda umutima wawe rero, rwa rurimi rwawe, nkuko bavuze ngo ibibi ibyivuga iby'abapfapfa bishyire kure yarwo. Nukuvuga ngo ururimi rushobora no kunyerera ukavuga ibindi bitari byo, kuko rushobora guha umugisha umuntu cyangwa rukamuvuma. Ariko niba muri wowe harimo ubuntu bw'Imana, harimo ubuzima bw'Imana, ururimi rwawe ruzatanga umugisha. Ntabwo uzajya kuvuga ubundi nabi. Imana imuha umugisha rero mama Yani, kubera ko ahangaha numva ari naho benshi cyane dutsindirwa iyo tutashoboye kurinda umutima wacu. Ngo niho havamo iki? Iby'ubugingo.
niho havamo iby'ubugingo. Ni ukuvuga umunwa wawe uzavuga iby'ubugingo ari uko ufite ubugingo muri wowe. Yego. Imana idufashe rero. Imana iguhe umugisha. Sizi yani hari icyo uzakuvugaho kuri iryo jambo rya mama yani. Wumvise wiki? numvishe ko ugomba cyane. numvishemo ko aho ugenda hose ugomba kwirinda umutima wawe ko naguzaho Satani ashobora kuguterera kandi ugomba guhora weza. Amen. So niyo ureba televiziyo hariya ibyo ureba bigera ku mutima wawe. Iyo ari ibintu by'Imana bituma umutima wawe ugubwa neza, ariko iyo atari iby'Imana ni ukuvuga bikujyana kure y'Imana. Imana iduhana umugisha twese. Kandi reka nkomeze noneho mvuga noneho aho twasomye handi mu Baroma 14 kuva ku murongo wa 16 kugeza ku wa 18 haravuga ngo ku Baroma 14 yego kuva kuri 15 kugeza kuri 18 aravuga ngo narimo gusoma umuntu zamo muri Yohana naho twarasomye, ariko reka mbanze mu Baroma 14 kuva kuri 16 kugeza kuri 18 haravuga ngo ikiza cyawe cye gusebwa kuko ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa, ahubwo ni ugukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. Ukorera Kristo atyo abanezeza Imana kandi abashimwa n'abantu. Haleluya. Ngo ikiza cyawe cye gusebwa. Mbese hari ukuntu ushaka gukora ikiza ariko abantu ntibone ko ari cyiza. Biba byagenze gute? Nuko kiba kivanze, ntabwo haba hari ibindi bintu bituma kitagaragara neza. Ariko niba wararinze umutima avuga ko ni mama yanavugaga ikiza cyawe kizagaragara ko ari cyiza kandi kizahesha Imana icyubahiro, ngo kandi kizashimwa n'abantu. Ngo kubera iki? Ngo kuko ubwami bw'Imana ntabwo ari ukunywa, ntabwo ari ukurya gusa, nubwo nabyo tubikeneye, ariko mbere na mbere kuko burya no kunywa bitunga umubiri, ariko mbere na mbere hari gukiranuka, nibyo biryo by'umwuka. Hari ijambo ry'Imana, hari amahoro, hari umunezero mu mwuka wera. Gukiranuka muri Matayo 6:33 Yesu yabwiye intumwa ze ngo mushake mbere na mbere ubwami bw'Imana no gukiranuka kwabwo, ngo ibindi bazabyongera. Unuvuga ngo ibindi byo kurya no kunywa bizaza nyuma, ariko gukiranuka hanyuma amahoro. Iyo umaze gukiranukira Imana ugira amahoro y'Imana, nawe ukabunya amahoro, ndetse umuntu utanga amahoro. Haleluya. Kubera ko wageneye mu gukiranuka kw'Imana, nta rubanza ugifitanye n'Imana, ugira amahoro y'Imana. Nubwo corona yaza, nubwo itaba, nubwo waca mu bibazo, ufite amahoro y'Imana. Imana yacu yabwa icyubahiro. Hanyuma ariko ukagira umunezero w'umwuka wera. Ngo umunezero w'Imana nizo mbaraga zacu, nizo zituma tuvuga gutya, nta kindi. Ntabwo ari uko turutabane, ntabwo ari uko dushoboye, ariko n'uwo munezero w'Uwiteka aguha iyo washoboye kugendana nawe uva muri ya mahoro y'Imana. Amen. Ukorera Imana gutyo, ukorera Kristo atyo. Amen. Uvuga ngo twese turi abakozi b'Imana ubundi burya. Nta n'umwe utari umukozi w'Imana hano ku isi niba ari umwana w'Imana. N'abataramenya Imana, Imana irashaka ko bayimenya kugira ngo bagendere mu muhamagaro wayo yabahaye. Gukorera Imana atyo ashimisha Imana kandi akanezeza Imana kandi agashimwa n'abantu. Ntabwo ashimisha abantu, ahubwo ashimwa n'abantu, kuko iyo bamubonye atanga amahoro, agendera mu gukiranuka, bashima ya Mana ye. Imana yacu yabwa icyubahiro. Aho niho twasomye mu Baroma 14 kuva ku murongo wa 16 kugeza ku wa 18. Hanyuma twahise dusoma nanone muri Yohana ariho Yesu yabwiraga intumwa ze ari hafi gusubirayo mu ijuru. Yaramaze amaranye nabo imyaka 3 abigisha batoza, nkuko natwe nababwiye ko ariyo nshingano yacu, ni ukwigisha no gutoza abantu bakamenya inshingano zabo. Hanyuma arababwira ngo 15 umurongo wa Yohana 15 umurongo wa 14 kugeza kuri 17 ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Amen. Sinyibita abagaragu kuko umugaragu atazi icyo shebuja akora, ahubwo mbise inshuti kuko ibyo numvise kuri data byose mbibamenyesheje. Si mwe mwantoranyije, ahubwo ni jye wabatoranije, kandi mbashyiriraho kugira ngo mugende mwera imbuto
imbuto zanyu zigumeho kugira ngo icyo musaba data cyose mu izina ryanjye akibahe. Ngo ibyo mbibategekeye kugira ngo mukundane. Amen. Haleluya. Ngo muri inshuti zanjye nimukora icyo mbategeka. Ko ari byiza cyane kwitwa inshuti y'Imana. Ariko se koko turabyutuje inshingano, tuzuje conditions zo kwitwa inshuti z'Imana. Ngo muri tuzaba inshuti z'Imana ariko dugendera mu bushake bw'Imana. Amen. Kandi nitube inshuti z'Imana tuzasobanukirwa ubushake bwayo. Ngo niyo mpamvu mbabwiye, Yesu yabwiye ngo muri inshuti zanjye nimukora si nkibita abagaragu. Kuko muri inshuti zanjye ntabwo mukira abagaragu. Nuvuga ngo mu bana b'Imana harimo abakira abagaragu uko badakora ubushake bw'Imana, batazi yuko na data afite byose. Kuko umugaragu ntabwo amenya ibyo shebuja afite. Ariko Yesu yabwiraga intumwa ati mwaje mutaramenya Imana, none ubu umaze imyaka 3 mbatoza, ntabwo mukira abagaragu, muri inshuti. Mwabaye inshuti zanjye. Uko ugenda wegerana n'Imana, uko ugenda ukorana n'Imana hafi, ukayegera ukayumva nayo ikakumva, ugera ukaba inshuti yayo, ntabwo wongera kuba umugaragu. None biba inshuti yayo usobanukirwa amabanga yayo. Kuko inshuti yayo kubwira amabanga yayo. Imana yacu habwa icyubahiro. None iyo umaze kumenya amabanga yayo, ngo niyo mpamvu ari igihe wabatoranije. Amen. Ni igihe wabatoranije ngo kandi kugira ngo mbashyirireho kwera imbuto, kandi imbuto zihoraho. Imana yacu habwa icyubahiro. Ngo mugende mwera imbuto. Tugomba kwera imbuto ziva muri kwa gukiranuka. Tugomba kwera imbuto ziva kuri bwa bucuti dufitanye n'Imana. Iyo tweze izo mbuto rero, ngo icyo tuzasaba cyose data azagikora. Haleluya. So hari ukuntu turasenga amasengesho y'abantu benshi cyane atagira icyo ageraho kubera ko batujuje iby'Imana ibasaba. Ese kuko uri inshuti y'Imana, kuko inshuti yawe iyo ugiye kuyisaba ikintu, iyo gusaba ikintu ntabwo utekereza, uhita uyihereza kuko ni inshuti yawe. Iyo wahindutse inshuti y'Imana rero, twahereye ko ugomba kuba wakoze iby'Imana igutegeka gukora. Abakristo benshi cyane nabivuze ubushize bakiriye Yesu nk'umucunguzi wabo, ariko ntibamwakiriye nk'umwami wabo, ntibamureka ngo babere umwami wabo. Imana idufashe, kuko Imana irashaka kugira ngo wowe kwitubere umwami. Haleluya. Icyo dutegeka tubikore. Icyo gihe rero kuko niyo yadutoranije ikadugira inshuti zayo, tuzera imbuto kandi imbuto zihoraho. Ngibyo tuzasaba byose Imana izabiduha. Amen. Kandi kuko twese tuba dukeneye ibyo ibintu mu buzima bwacu, tuzi ibyo dufite byose ari Imana ibiduha, kandi iteka turayisaba. Kuko yaravuze ngo dusabe tuzahabwa, dushake tuzabona, dukomange tuzakingurirwa. Imana yacu niyo kwizerwa. Iyo yavuze ibintu irabisohoza. Hanyuma ngo ibyo mbibategeye kugira ngo mukundane. Nuvuga ngo byose bizahera ku rukundo, uko Pastor Viviane yabivuze. N'ibyo dukora byose nta rukundo rurimo, ntidushobora kuba inshuti z'Imana. Ikintu kikugaragaza cya mbere yuko uri inshuti y'Imana ni urukundo ufite. Ufitiye Imana kandi ufitiye n'abandi bose. Kuko ntabwo wavura ukunda Imana ntukunda abantu b'Imana, waba urimo kubeshya. Ngo ibyo ndabibategetse kujya kwera imbuto kugira ngo mukundane. Amen. Imana yacu yagwa icyubahiro. Twarangirije dusoma mu Bakorinto wa mbere igice cya 2 kuva ku murongo wa 9 kugeza ku wa 16. Hanyuma ndaza guha akanya gatoya turangiza buri muntu wese aze kugira icyo avuga wanga, ariko reka manze mvuge kuri ahanga ko niho harangiza. Turarinda umutima wacu, hanyuma twera imbuto zikwiriye kuko turi mu bwami bw'ituri abana b'ubwami. Abana b'ubwami ngo ntibarangwa no gushaka kurya gusa. Oya, ntabwo ari byo dushyira imbere. Turabizi Imana yavuze ngo ibyo nzi ko mubikeneye, ariko mugire gukiranuka, mu abanyamahoro kandi mugire umunezero. Dukorera Imana koko, hanyuma Imana yahabwa icyubahiro. Hanyuma bizagenda gute? Mu Bakorinto wa mbere igice cya 2 umurongo wa 9 ngo ariko nkuko byanditswe ngo iby'ijisho ritigeze rireba, n'iby'ugutwi kutigeze kumva, ibitigeze byinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda. Haleluya. Ngo ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo, kuko umwuka arondora byose ndetse n'amayobera n'Imana. Mbese ninde mu bantu wamenya iby'undi atekereza keretse umwuka wa wundi umurimo? N'iby'Imana niko biri, nta wabimenya keretse umwuka wayo. Ariko twebweho ntitwahawe ku mwuka w'isi, ahubwo twahawe umwuka uva ku Mana kugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye ubuntu. Ari byo tuvuga, ariko ntitubivugisha amagambo akomoka ku bwenge bw'abantu, ahubwo tubivugisha akomoka ku mwuka, dusobanura iby'umwuka iby'umwuka bindi.
ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we, akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Ariko umuntu w'umwuka arondora byose, nyamara ubwe ntawe umurondora. Mbese ninde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza ngo amwigishe? Nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo. Haleluya. Ngira ngo hano hantu na Papa Pastor Vianney aza kugira icyo aza kuvugaho, ngo iby'ijisho ritigeze rimbona, ibyo ugutwi kutigeze kumva, ibitaragera mu mutima wanjye, nibyo Imana yateganyirije inshuti zayo abayikunda. Urumva ibyo bintu tubona ibintu byinshi ku mateleviziyo, hari naho twagiye tukabona ibintu byiza, hari naho bawifuza kujya kubona ari heza, ariko ngo ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'ibyo Imana yateganirije abayikunda. Ariko ngo kubw'ubushobozi bw'Imana, kubw'umwuka wayo yabihishuriye abayo. Amen. Imana yacabwa ikibaye ngo Imana yabiduhishuriye ikije mu mwuka wayo, ngo kuko umwuka ari urondora byose ndetse kayobora n'aya mayoberane, ngo nta kintu na kimwe Imana ikora itagihishuriye abantu bayo, abahanuzi bayo, kubera yuko bakorana na wa mwuka w'Imana. Ngo twebwe rero ntitwahawe wa mwuka w'isi. Kuba turimo kwigisha gutya ntabwo tubikoresha kubera ubwenge bw'abantu, nta nubwo aricyo turusha abandi, ni ukubera ubwenge bw'Imana buca mu mwuka wayo ikatwuzuza imbaraga zayo, tugashobora gukora n'umurimo w'Imana. Ntabwo hari icyo turusha abandi, nta nubwo hari tunakwiriye, ariko ngo ntabwo Imana ikomeza abo yahamagaye. Amen. Ntabwo ihamagara abakomeye, ahubwo ikomeza abo yahamagaye ikabashoboza. Ngo ibi rero byo mu mwuka ntitubivugisha amagambo akomoka ku bwenge bw'abantu. Ubwenge bw'abantu buvuga iby'abantu nyine, ariko n'ubwenge bw'Imana butuma duhishurirwa iby'Imana ishaka ko tubwira ubwoko bwayo. Ngo ariko umuntu wa kamere abona yuko twabaye abapfu. Umuntu wa kamere wabona ko ari ubupfu turimo, ngo akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Yesu yabanye n'intumwa ze imyaka yose irenga 3 mbere yuko asubira mu ijuru. Zashoboraga mbere yuko agenda rero zashobora gutanga ubuhamya cyangwa amaze no gusubira mu ijuru zigatangira zikigisha, ariko yarazibwiye ngo mubanze musubire i Yerusalemu kuko hari ikintu mukeneye kizashobora gutuma muba abahamya. Mukeneye umwuka wera. Imana yacyabwa icyubahiro. Hari umwuka wera ukeneye kugira ngo ushobore kugendera mu bushake bw'Imana. No kuri kwa gukiranuka twavuga, kugira amahoro y'Imana ntabwo wabishobora utari kumwe n'umwuka wera. No muri wa Roma twavuze ko ngo na amahoro n'umunezero by'umwuka wera ni ubiduha kuko ari muri twe. Imana yacyabwa icyubahiro. Yabwiye ngo muze gutegereza Yerusalemu, nzawohereza umufasha, azabaha imbaraga mushobore kumbera abahamya i Yerusalemu, i Samariya, Yudeya ndetse no ku isi yose. Imana yacyabwa icyubahiro. Ntabwo twabyishoboza. Ngo ariko umwuka wera ni urondora byose, ngo ariko umuntu w'umwuka ntawe umurondora. Kubera iki? Kuko umwuka w'Imana urimo niwe wenyine ushobora kumuhishurira ubwo bushake bw'Imana. Ngo mbese ninde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza uretse umwuka we? Ninde? Ngo ariko nyamara twebwe abana b'Imana, twebwe abayoborwa n'umwuka w'Imana dufite gutekereza kwa Kristo, kuko si twebwe, ni Kristo uri muri twebwe ubidushoboza. Ndarangiza avuga ku buryo butatu bw'abantu mu bakristo dusangaho ko mu itorero ry'Imana. Hari abantu baba bazi Imana, bakiriye agakiza n'ibyo ko Yesu yabacunguje, ariko bakiri muri kamere, bayoborwa na kamere, ntabwo bayoborwa n'umwuka. Aracyari mu byaha. Iyo abandi bagiye kwiba, iyo abandi batanze ruswa n'abatanga ruswa, aravuga ngo n'Imana irabyumva. Abo bantu baracyayoborwa na kamere, abatarakizwa. Abarakijwe nako yarakiriye Yesu nk'umucunguzi, ariko Yesu atari umwami we. Hakaba n'abandi babikoze kuko Yesu ari umwami, ariko batamureka ngo ayobore ubuzima bwabo bwose, bakagendera mu marangamutima. Aho harimo n'abakozi b'Imana benshi. Ni umukozi w'Imana afite koko Imana y'ubuhanuzi, ariko yikoresha kugira ngo ashake inyungu ze. Yirirwa mu mazu hirya no hino agenda abeshya abantu, abaka amafaranga ngo kugira ngo bahanurire. Hano twabonye umwuka w'ubuntu twamuhawe kubw'ubuntu. Niba twaraboneye ubuntu rero dutangira ubuntu. Kuki ugomba kugurisha Imana yaguhaye? Abo barimo benshi ntabwo bakomeza gutya Imana igeze aho ngaho niyo Imana ikayibaka, barangiza nabi. Hari n'abandi abo ngabo bumva ngo uyu munsi ngo bagiye hari ibitangaza akaba yagezeyo, hari ibitangaza, ntabwo bagira umwanya uhagije wo gusabana n'Imana, ngo bagire bwa busabane bwabo n'Imana hagati yabo. Babana mu marangamutima. Iyo yumvise, iyo haje ikibazo arahungabana,
kandi tubavuze ngo tugira amahoro y'Imana mu bibazo uko ari byo byose tukaguma dufite amahoro y'Imana. Abo ngabo rero nicyo gice cya gatatu, abayoborwa n'Imana n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Nicyo gice cya gatatu. Imana irashaka ko tuva muri cya gice cya mbere. Ese uracyari muri bya byaha byawe kandi witwa ngo warakijijwe? Rwa rurimi rwawe ruracyasebya abandi kandi witwa ngo warakijijwe uhora mu rusengero rw'Imana? Bibaba ni benshi cyane buzuye mu rusengero rw'Imana. Imana idufashe kuko mu gihe nk'iki ni igihe Imana yashatse kugira ngo ishyire umuntu ku ruhande, ibanze imutegure, imugire ubusabane, agire ubusabane bwe n'Imana ye. Reka rero guta umwanya uvuga ngo ntegereje igihe abantu bazongera guteranira, ahubwo se muri iki gihe abantu utarimo guteranira urimo gukora iki? Imana idufashe. Tumvise ko hari ufite umwuka w'Imana uduhishurira iby'Imana mu Gutegeka kwa 2 igice cya 30 cya 29 harabisobanura neza yuko 29 umurongo 28 haravuga ngo ibihishwe ni iby'Uwiteka Imana yacu, ariko ibyahishuwe ni ibyacu n'urubyaro rwacu iteka. Imana yacu yabwa icyubahiro ngo kugira ngo twumvire amagambo yose y'aya mategeko. Hari ibihishwe, ibintu by'Imana biba bihishe, ntabwo ari ibintu upfa kubona gutya gusa. Oya, ugomba kugira inyota yabyo, ukagira inzara yabyo, kugira ngo kuko winjiremo usobanukirwe iby'Imana. Ni nka zahabu, kuko ni iby'agaciro. Ntabwo ibintu by'Imana ari ibintu uratoragura mu muhanda, ni iby'agaciro. Uko wegera Imana cyane ni kuyisobanukirwa cyane, ni nakugira inyota yayo cyane. Imana yacu yabwa icyubahiro. Wakwereka ahantu hari zahabu ukabona uyigezeho, wakomeza ugacukura kugira ngo ukomeze ugere kuri zahabu. Kuyo wegezeho ubundi nyuma yaho nta kindi kiba gihari, haba harimo n'iyandi y'agaciro nyuma yayo. Ntabwo nyuma ya zahabu hazi ibitaka, oya, iba ari ikirombe cya zahabu nyine. Iyo ugeze ku Mana urakomeza ukagenda ukadiginga cyane, ugacukura ukagera ku Mana cyane, ukabona rero bya bindi bihishe, hanyuma Imana ikabiguhishurira. Iyo ngo ni ibyacu n'iby'abana bacu, Imana yacu yabwa icyubahiro ngo kugira ngo bigende gute dushobore kurondora iby'Imana ishaka, dushobore noneho kubishyira mu bikorwa. Imana yacu yabwa icyubahiro. Ndumva agiye narangiriza aha ngaha, hanyuma ndaza wenda kurangiza, ariko reka numve wenda ko hari icyo Pastor Viviane yaba yashaka kongeraho kuri iri jambo narimo kuvuga byo iby'Imana yaduteganirije, kandi ko tubimenya mu buryo bw'ubwuka, kandi ari umwuka ubiturondorera. Reka wenda hari icyo yashaka kongeraho, anavuga ijambo rya nyuma, ndaza kuba yani nawe niba ari icyo avuga, hanyuma ndaza kurangiza dusenga. Ntunganira Pastor, icyo navuga nuko iyi si ntituzayitindaho, ntituzahora hano. Hari ibyiza byinshi Imana yaduteguriye. Petero niwe wabajije Yesu ati se ko twagukurikiye tuzahabwa iki? Aramusubiza ati uwasize byose, uwasize se na nyina n'icyo akankurikira, ngo azasubiza inshuro 100. Ako gakiza wahawe ni ikintu gikomeye. Amen. Yesu ari muri wowe ni ikintu gikomeye. Ubugingo buhoraho twahawe, buhoraho na handi hantu tuzaba. Yesu yaje kugira ngo aduhe agakiza, nako gakiza dufite iwacu. Ikindi Yesu yavuze ngo ndagiye bategurira ahantu heza. Amen. Muri ibyo byiza rero tuvuga byo mu ijuru, ntushaka kubijyaho utarakizwa, ntushaka kubijyaho nta kuntu wifashe muri iyi si, ntushaka kubigeraho nta kuntu witwara nk'umukozi w'Imana. Hano ku isi turimo turitegura, ariko dukwiye kuba ijuru turi hano. Amen. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo turi mu isi ariko ntiturabisi. Ibyo byiza rero duteguriwe tuzabibona, ni impamo, ni ukuri. Yesu yagiye kubidutegurira. Ikindi ni ibintu tutarabona, ni ibintu tutaratekereza. Hari abantu bajya mu mahanga mu isi, za Sun City mu Afrique du Sud, ahantu hazwi, ariko ijambo ry'Imana ngo iby'amaso atarabona. Haleluya. Iby'amatwi atarumva. Ese hari Imana abantu bagushukisha ayo mafaranga ibiki? Nta n'umwe wapfuye ngo abitware. Mureke duharanire iby'ijuru. Amen. Kuko ijuru rirahari, ibihembo birahari, n'ukora ibibi nibyo umuntu azahembwa. Ni nabyo tuwahoze tuvuga ibya mbere byo gukiranuka. Ibyo ukorera nabi abakozi b'Imana, abantu b'Imana, ibyo uvuga nabi by'amaturo, iby'abajunesi, umurimo wose ukora udakiranuka, mu bakozi b'Imana, mu bantu b'Imana, mu nzu y'Imana, mu bataramenya Imana, hari ibihembo byacyo. Natwe abantu b'Imana hari ibyo ubiciwe mwene data. Wowe ugeragezwa, wowe wakenye, wowe wapfuye n'inzara, wowe wabuze uko ubigira, wowe wabuze akazi, hari iby'Imana ikubihishiye. Amen. Ijambo ry'Imana rivuga ngo hari ibyihishe, hari ibyijimye, ngo Imana izacukura. Utegereze iyo zahabu yawe.
ndetse hazaba imihanda y'izahabu. Amen. Hazaba ikamba ku babyeyi bihanganye, ku bamama bihanganye, ku bahagaze, haleluya, ku bitonze, ku bakiranutsi, ku nshuti z'Imana. Hari ubwoko bw'Imana, hari abantu b'Imana, hari abaremwe n'Imana, ariko hari n'abakunzi b'Imana. Hari abakunzi b'Imana Imana yagiye ivuga, ba Dawidi, ba Aburahamu. Ndagusaba ngo ube inshuti y'Imana kugira ngo uzicare mu gituza cy'Imana. Amen. Mu gituza cya sogokuru Aburahamu. Muri ibi bihe byacu, muri ibi bihe turimo, mureke twandika amateka kugira ngo ibyo dukora byose ngo hari igitabo cy'urwibutso umwami azacyandika. Wewe umumama wihanganye, wewe umupapa wihanganye, umwana mu buzima urimo uracamo, hari ibihembo Imana izaguha. Uko utitwara nk'abandi ba mama, abadamu cyangwa abakobwa, uwo mubiri wawe ni ubuturo bw'Imana. Amen. Ibihembo kuzabibona, hari sacrifice, hari igitambo. Amen. Ihambire uvuga uti hariho namenye, hariho ntakwiye kubabaza. Amen. Ikindi uri umugeni wa Kristo, nta ufite umwenda mushya. Hari abazagenda aho hantu Imana yaduteguriye, hari icyo Imana izareba, hari ikirangantego Umwuka w'Imana yadushizeho. Amen. Yagushizeho. Ese urayifite icyo kirangantego? Ese ufite icyo cyangombwa? Ese ufite iyo ID kugira ngo ibyo byiza tuzabigeraho? Ariko nibyo utigeze wumva, nibyo utigeze ubona, bitwicisha amatsiko kugira ngo dutindane n'Imana. Birarenze, ntago twapfa kubimenya twambaye uyu mubiri, ariko twitegure muri ziriya nzira nziza twahoze dusoma umukozi Imana tubwira, no kurinda imitima yacu, kuko ibyo turimo byose umubiri uzasaza, ubore, upfe, ibintu tubisige, dukore tuvunike, n'ubucuruzi n'ubukire tubisige. Byinshi biribwa n'abantu batanabikoreye, n'isi shire ihibagirwe. Salomo yaravuze ngo byose ni ubusa. Amen. Turwanire turinda ubugingo bwacu, kuko nibwo buzabana na Kristo kandi ubeho ibihe byose. Ikindi n'imirimo dukora myiza Imana izayidusubiza. Uko ukiranuka, uko ukorera Imana, uko ugendana n'Imana, uko izakurindira muri iyi se n'abawe ndetse no mu ijuru. So dutegura iby'ijuru ahantu hose, no mu ma YouTube n'ahantu abantu bavuga ubuhamya, imigisha, ni byiza pe, abantu b'Imana bakiye kubaho neza, ubutunzi, ariko turwanira ibyo tutarumva, tutarareba. Kandi umuntu wese azahazwa ku giti cye. Ese uhagaze he? Ese uri mu biki? Ese umunwa wawe uravuga iki? Amaso yawe arareba iki? Amatwi yawe araba iki? Ikindi twahoze tuvuga ku rukundo rw'Imana, twuzure urukundo rw'Imana. Babarira, renzaho, gira umutima. Ijambo ry'Imana rivuga ngo mworoshye ni Imana. Imana ibaho umugisha. Dukomeze kugendera mu Mana, kuko n'Imana ni urukundo, urukundo rwa kivandimwe. Aho wambuye abakozi bo mu rugo, erekana urukundo rw'Imana nk'umukozi w'Imana. Abo uyobora, abo utegeka, afata abantu kimwe. N'abantu b'Imana muve mu insécurité, muve mu kazu, muve mu bwoba ngo batabatwara ibyubahiro, mukore mukuri kandi mugendere mu rukundo rw'Imana. Mwene so nagwa mufata akaboko, uwacitse intege turebe ibyiza mu bantu, tuve mu bibi. Umufasha wa mubabarire, ntabwo musa uko ubundi mwagongana, abantu baruzuzanya. Inshuti zawe ziyegereza, urebe ibyiza. Turi mu bihe byanyu, twitegurira ibyo tutarabona. Ariko duse n'Imana ku isi. Ijambo ry'Imana ngo imyuka yacu yicaye ahera hahera. Tube mu isi ariko tutarabizi. Imana ikomeze idushoboze, idutsindire kamere n'intege nke. Abantu b'Imana bazi kuvuga cyane, ariko tubeho ubumana mu buzima bwa buri munsi. Imana ibaho umugisha. Amen. Inshuti z'Imana. Amen. Ariko yandashaka kuvuga muri make nuko tugomba kwihereza ku Mana ikatuyobora ubuzima bwacu. Tugomba kugira urukundo, tugakunda abatwegereye, nubwo hari igihe dushobora kuba dukora ibidashimwa n'Imana. Ikindi cya kabiri ni uguhora kutagendana no kwicarana n'abakobanyi cyangwa abanyabyaha. Ikindi ni uko ikindi nuko kandi ibyo bintu byose nubikora uzahabwa ijuru, kandi ikintu cyose uzakora kizaguhira. Amen. Reka duharireho kuba inshuti z'Imana kandi nta kundi ni ukwemera kuko umwami akaganza ubuzima bwacu, tukayoborwa n'Umwuka Wera. Amen. Kuko abantu benshi bakenera urwo rukundo rw'Imana. Reka turangize wenda turirimba aho hari akaririmbo kamwe kama mama yana nyimumenya niko nabisaka ari keza cyane, ariko ndagakunda iki iteka gahora kangarukamo.
ariko kavuga ku rukundo rw'Imana, kuko nirwo abantu bakeneye cyane muri iki gihe. Ntabwo bakeneye amagambo menshi cyane, bakeneye urukundo rugaragara. Reka wenda tukaririmba hanyuma duhite dusenga turangiza. Imitima y'abantu benshi ikeneye urukundo rwa rundi rutisubiraho, nubwo Yesu yadukunze. Imitima y'abantu benshi ikeneye urukundo rwa rundi rutikubiraho, nubwo Yesu yadukunze. Rwo rukundo rugira neza, nubwo Yesu yankunze. Iyaba bose bari baruzi, ijuru ryabaye hafi. Iyaba bose bari baruzi, ijuru ryabaye hafi. Igituma nzaruririmba nzirikana i Kalvari, isoko ry'agakiza mfite sinzibagirwa na gato. Igituma nzaruririmba nzirikana i Kalvari, isoko ry'agakiza mfite sinzibagirwa na gato. Rwo rukundo rugira neza, nurwo Yesu yankunze. Iyaba bose bari baruzi, ijuru ryabaye hafi. Iyaba bose bari baruzi, ijuru ryabaye hafi. Ntega amatwi inshuti nkubwire, hari umuntu ugukunda, nubwo wamubabaje kenshi akugirira imbabazi. Ntega amatwi inshuti nkubwire, hari umuntu ugukunda, nubwo wamubabaje kenshi akugirira imbabazi. Rwo rukundo rugira neza, nurwo Yesu yankunze. Iyaba bose bari baruzi, ijuru ryabaye hafi. Iyaba bose bari baruzi, ijuru ryabaye hafi. Iyaba bose bari baruzi, ijuru ryabaye hafi.
iyaba bose bari baruzi ijuru ryabaye reka nshuti nkubwire nshuti yanjye urwo rukundo rw'Imana yagukunze nk'uko Imana yakunze abantu bose bo mu isi yohereza umwana wa Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Indirimbo irimo kuvuga ibyo byabereye Kalvari aho Yesu yatangaga umubiri we n'umutima we byose n'amaraso ye kugira ngo wowe nanjye dukizwe. None ubu ngubu turiho kubw'Imana. Urwo rukundo nirwo abantu bakeneye. Ngo yaba bose barumenyaga ijuru ryaba hafi. Ntabwo tuba turi muri lockdown ubu ngubu yaba abantu bo mu isi baramenye urwo rukundo rw'Imana. Ariko ntabwo uzabazwa iby'abandi bantu, uzabazwa ibyawe. Wowe warumenye uyu munsi, fata icyemezo cyo kugendana n'Imana. Fata icyemezo cyo guhitamo kuko Yesu aravuga dore ndakomanga ku mutima wawe, ku rugi rw'umutima wawe. Nufungura ndinjira kandi ndaza nsangire nawe. Nzaza jyewe na Data tugira ubuturo muri wowe. Umwuka w'Imana azaza abe muri wowe akuyobore muri uru rugendo. Nshuti yanjye niba ushaka gufata iyo cyemezo, ndagira ngo usubiremo iri sengesho. Ni wowe n'Imana yawe. Nta n'abandi benshi barimo kukumva, nta n'ukubona. Ni wowe n'Imana yawe. Subiramo iri sengesho uvuge ngo Mana Data, sobanukiwe urukundo rwawe. Sobanukiwe ko wankunze naranakumenya. None muri aka kanya ndakwakiriye. Nakiriye Yesu mu mutima wanjye. Nk'umwami wanjye n'umucunguzi wanjye. Ndagushimiye Mana kumbabariye ibyaha byanjye ukangira umwana wawe. Ndagushimiye Mana ku izina ryanjye rivuye mu gitabo cy'urupfu rikandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze Mana kunyakiriye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Wowe usenze iri sengesho rero akaba ari ubwa mbere ubaye umwana w'Imana, ngo uko bamwakiriye bose abakiriye Yesu umwami n'umucunguzi wabo bahindutse abana, yabaye uburenganzira bwo kwitwa kuba abana b'Imana. Ubu uri umwana w'Imana, tangira rugendane n'Imana muri uru rugendo, kuko uru rugendo rwo yaruguhamagayemo kandi izarusoza. Ariko uzarusoza gute? Wowe wari waracitse intege, ururimi rwawe rwari rwaranyereye, amuntu wawe uvuga ibindi, ariko ushobora guhitamo uyu munsi guhinduka ukarinda umutima wawe. Wafashe icyo cyemezo cyo kurinda umutima wawe, ndagira ngo ngusengere ngo Imana iguhe imbaraga. Wafashe icyemezo cyo kuba inshuti y'Imana nyakuri kugira ngo ugendane n'Imana, noneho wari imbuto zikwiriye. Wafashe icyemezo cyo kugendera mu gukiranuka kugira ngo ukore ubushake bw'Imana, kuko icyangombwa si imyaka tuzamara hano, ahubwo ni icyo tuzaba turimo gukora muri iyi myaka, kuko twese ubuzima tuzabuvamo. Ariko tuzabuvamo gute? Wowe rero warukijijwe ariko wagenderaga mu idini. Ntabwo ndimo kubwira iby'idini, aho waba usengera hose ndakubwira ijambo ry'Imana. Ukuri kubohora, ndagira ngo umenye ukuri kuguhindure, uhinduke wa wundi utari mu cyiciro cya mbere cy'abakiriye agakiza ariko bakiri muri kamere, cy'abakiriye agakiza ariko bakirongwa n'abarangamutima cyiciro cya kabiri, ube muri cya cyiciro cya gatatu cy'abayoborwa n'umwuka w'Imana. Ubu ngo nibo bana b'Imana. Fata icyo cyemezo uyu munsi rero, wowe wari warakijijwe ariko wari waracitse intege, fata icyemezo cyo kugendana n'Imana. Reka tugusengere muri aka kanya kugira ngo Imana ikuzuze imbaraga kugira ngo ushobore kugenda nk'uko Imana ishaka. Mana ikomeye, Mana igira neza, mweretse buri muntu wese uciye bugufi akazamura ibiganza avuga ngo Mana nzamuye amaboko, nemeye ko ari wowe washoboza, nemeye ko jyewe nagoze ibidakwiriye, ariko nzi ko Imana y'imbabazi. Mbabarira aho nateshutse, mbabarira aho nacitse intege, aho nakoze ibikwiriye, kandi ushoboze Mana. Turagusaba imbaraga zawe Mana zibamanukireho, zihindura imitima yabo kugira ngo imitima yabo ikwishimire kandi ikore ibigushimisha. Uri Imana ikomeye, urakoze ko twumvise. Ariko wowe wari ufite ikibazo unarwaye, muri aka kanya ngiye gutegeka kugira ngo iyo ndwara ikuveho, kuko Yesu ni muzima aracyakora. Fata aho urwaye hanyuma ngusengere mu izina rya Yesu Kristo mama. Ndakweretse uriya muntu wese urwaye, niba ari ibibyimba arwaye, niba ari kansa, niba ari AIDS, niba ikintu yaba arwaye hose, acyaba arwaye cyose turabizi gusohoka. Muri aka kanya turategetse imbaraga zikiza kuri muri aya muntu mu izina rya Yesu mama. Abohoke ikintu cyari kimuboshye, niba ari iva mu bapfumu, niba ari ibyo bamutereje, byose akire muri aka kanya. Abari muri koma bavemo muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo mama wacu. Turakweretse Mana abarwaye, turakweretse abamama b'abapapa,
bari bafite agahinda bihebye kuko batazakira. Mana tuzikurikiza kumanura imari, wohereza ijambo rigakiza, wohereza ijambo ryawe rikize kandi ukurikira ijambo ryawe rigasohora. Urakoze kuri Imana. Abari bamushywe n'umusambanyi n'ubuhezi no kudasobanukirwa ibyabo babohoke muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo bamuhanje. Urakoze Mana kutwumvise, tugushyize imbere Mana isoro cy'umweru tugiye gutangira. Turagusaba ngo uzagendane natwe. Umugisha Alpha Foundation Ministry, umugisha buri muntu wese Mana wumvira ijambo kugira ngo nimuvana ahantu hamwe rimugeze mu handi. Wewe wumvise iri jambo ukabona ryumvise, ntukarikumane wenyine. Niba ufite umutima w'urukundo ujye uritanguriye n'abandi, kuko hari abantu benshi bakeneye kugira ngo uribagezeho. Imana iri mu ijuru ariko keneye wowe nanjye kugira ngo dushobore kurigeza ku bandi. Iki nicyo gihe tugomba gukorera Imana. Haguruka rero urabagirane kuko umucyo w'iteka wakumurikiye. Imana ibaho umugisha, kandi ndagira ngo nongere nshimire umuryango wanjye ari Pastor Viviane, ari Yani, basabira umugisha namwe kandi bashimira uko mwaje kwishyira muri iki kiganiro kuko inkunga yanyu ni y'agaciro. Imana ikomeze ibagirire neza. Mana ushyirwe hejuru muri byose, ko wabanye natwe ugatangirana natwe kandi ukaburangizanye natwe. Icyubahiro cyose aba ariho kigarukira. Twe ntitugaragare Mwami, nubwo tuboneka kuri video aba ariko ari wowe ugaragara. Ushyirwe hejuru mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu tubisenze. Amen. Mwebwe mushobora gushaka kudukontakta, baraza kubashyiriraho contact uburyo mwanya mutubona, haba kuri telefone haba ari email. Turafa gufungura email ya Alpha Foundation Ministries kugira ngo tujye tuyinagira n'ubusabane, kugira ngo niba koko wakire n'agakiza, niba ukeneye n'izindi nyigisho zagufasha, turebe uko twagufasha. Ariko n'ubundi bufasha bwose mwashaka ari inama mutugira, byose nabyo turabikeneye kuko turi abantu, ntabwo turi abatagatifu nubwo twitwa bera kubw'amaraso ya Yesu. Ariko natwe tugira intege nkeya, ariko twiringiye yuko Imana yacu izadushoboza. Imana ibaho umugisha kandi bakomeze muri uru rugendo, dukomeze duhagarare neza, kandi ndabizi ko ibiri imbere ari byo byiza, kuko Imana yaravuze ngo nzi ibyo nibwira kubagirira, ntabwo ari bibi, ni byiza, ngo kugira ngo mbareme mu mutima w'ibizaza ejo. Ntukangwe n'ibiri byo urimo kubona bya covid cyangwa ibiki ngo bituma utabona ibiri imbere. Ibiri imbere nibyo byiza. Imana igukuriyeho rido ukareba ibyo yaguteganirije hariya, nibyo bindi twavuze ngo iby'amaso atarabona, iby'amatwi atarumva, n'ibitaragera mu mutima wawe, nibyo yaguteganirije. Reka gucika intege rero kubera iby'akanya gatoya bya hano mu isi, kuko umara yacu ariho kandi data aracyakora. Imana ibaho umugisha. Mara kumwe na Pastor Dama, ni Alpha Foundation Ministries. Tuzongera kubona ku cyumweru gitaha kuko ikiganiro cyacu kiza buri cyumweru. Imana ibaho umugisha. Amen. Nyuma nashaka kongeraho nuko ijambo ry'Imana risubirwamo inshuro nyinshi 365. Ntutinye ibyo urimo gucamo aho uri, komera. Kuri Yesaya 54:41-10, ntutinye. Imana yongera kuri ntutinye muri ibi bihe, ntiwihebe, ngo Imana izagufatisha ukuboko kwayo kw'iburyo. Ntabwo ivuze kw'ibumoso, kw'iburyo. Nawe nturebe ku ruhande, ntugwe, ntusubire inyuma. Aho uri hari uguhagaritse, komera. Icyo narangiriza rero, ntutinye. Bwira umutima wawe uti komerera mu Mana. Hari uwakuremye, hari ukuzi, hari uzi umubare w'umushatsi wawe, hari uwakuzanye ku isi, hari uwagushize aho uri, hari uwaguhaye uwo mushinga watangiye, hari uwaguhaye abo bana. Mwiringire kandi ntutinye. Ubwira ubwo uti mwumveho, ubu urumva bufite amatwi, hanyuma utegeke ibyiringiro kuko uzura Imana ibaho umugisha. Amen. Bashimye Imana ko yabonye natwe.